hari ikintu muri makeya abantu batajya bavugaho kandi ngiye kuvugaho uyu munsi kiri deep cyane nizere yuko muracyumva ni kaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi kandi nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza werereye hose muri kumwe nanjye Natasha Kiza nk'ibisanzwe niba ari bwambere ugeze kuri icano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo kugira ngo rusenyuke nizere yuko utagenda utabaye umwe mu bantu bakurikirana ibiganiro byiza cyane kuri icano okay wibuke ukore no kuri ako kazogera kugira ngo muri makia ujye ubasha kubona video umunsi nzaba nazi bagejejeho uyu munsi rero ndagira ngo mbahereze ibintu muri makeya bituma umukobwa aguca inyuma cyangwa se umukobwa mu byukuri ubona yuko agenda ayonga umunsi ku wundi ni ikihe kintu kibyihishe inyuma murabizi ko mbabyiza ukuri kose kugira ngo ibintu bikemurwe bigiye mu nzira cyangwa se tubone ibisubizo so ndaguha ibisubizo nyakuri ikibitera ndetse n'icyo ushobora gukora kugira ngo iki kintu muri makeya ubone yuko gikemutse usubirane n'umukunzi wawe nk'uko ibintu byari bimeze mbere dore ikintu kiza ku ntandaro gituma umukobwa muri makeya asa nkaho agabanyije urukundo hagati yanyu mwembi cyangwa se ushobora gutuma aguca inyuma no kuba wagabanyije attention sibyo ikintu cyamera ahangaha iyo umukobwa abona yuko wagabanyije ikintu cya attention wamwerekaga mbere kuri ubu ngubu gasa nkaho ibintu byose byabaye normal icyo kintu muri makeya akakibona agasa nkaho abikwereka mu bikorwa cyangwa se mu byo avuga akakwereka yuko twakoraga ibingibi ntago tukibikora mbere twahe tumeze gutya ntago bikimeze nka kuriya so iyo ubona yuko rero yatangiye kuzana amagambo nkayo ngayo mu mubano wanyu cyangwa se yatangiye kukwereka yuko muri makeya utakimwitaho nkuko byari bimeze mbere yes iyo ni intandaro ya mbere ituma umukobwa mu byukuri aguca inyuma cyangwa se ubona yuko undo rwanyu ruhise rugabanyuka ikintu angahe cya kabiri nacyo gituma umukobwa muri make ubona yuko ibintu byose bise bisubira irudubi cyangwa se bisubiye inyuma ni igihe umukobwa abona yuko utakimuha umwanya nkuko byari bimeze mbere yes niba wasubiza amaso inyuma ukareba mu ntangiriro mukimenyana n'uyu mukobwa efore washyiragamo umuhamagara cyangwa se umuvugisha cyangwa se umwitaho you know umwereka yuko ari we uri kuri top ariko kuri ubu ngubu ugasa nkaho wabigabanyijeho gatoya muri makeya iyo mpamvu ubona yuko ibintu yasubiye inyuma cyane so iyo umukobwa abona yuko cyangwa se umudamu muri rusange akenshi nkoresha ijambo umukobwa ariko bamvuga igitsina gore muri rusange iyo abona yuko wagabanyije umwanya wamuhaga sibyo ukigira busy cyangwa se ukajya mu bindi bintu ukamwe mu mwanya muri makeya ni ikintu kitari cyiza cyane gishobora kuba cyagusenyera aho kugira ngo kikubake so ni ukumenya kubalansinga ibintu mu buzima ukamenya buri kintu cyose gifite umwanya wacyo n'uyu mukunzi wanjye muri makeya ngomba kumubonera umwanya especially mu bintu you know iyo bijemo romance you know ugomba gushakisha ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma umwereka yuko aki wa muntu muri makeya weretse yuko umwishimiye ku nshuro ya mbere so umwereke yuko ibintu byose byahindutse kuko habayeho situation imeze gutya ashobora kuba yabyaye you know watekereza uburyo yari umukobwa mbere ko yari ameze ko yari ateye you know kuri ubu ngubu urabona yuko ari busy mu bana so cyangwa se ari mu bintu byinshi bitandukanye ukabona yuko umwimye umwanya wawe nawe ugiye mu bindi ntago ushakishije activities arizo zose zizatuma muhura mwembi kugira ngo icyo cyuho cyangwa se uko utabonana kuveho sibyo so shakisha umwanya uhagije muri makeya niba ushaka kugira ngo urukundo rwanyu rukure umunsi ku wundi nuko haboneka umwanya uhagije ugomba guhereza uyu mukobwa kugira ngo
haguca inyuma cyangwa se urukundo rwanyu nirusubira inyuma. Ikindi kintu ahangaha ngiye kubaganirizaho mu muco wacu nyarwanda cyangwa se mu muco nyafurika, hari ikintu muri makeya abantu batajya bavugaho kandi ngiye kuvugaho uyu munsi kiri deep cyane, nizere yuko muracyumva. Hari ibintu ubona mu muryango nyarwanda surtout ukabona yuko hari ikintu kitagenda mu rukundo rwanyu, hari ibintu wifuza yuko muri makeya byakorwa mu rukundo rwanyu, ariko umwe muri mwebwe muri makeya ntago yifungura, arabibona arabibika agaceceka, sibyo? Iki ni ikintu nakubwira yuko kigenda kikamunga umutima wawe, niba muzi imungu ya indi igenda ikarya igishyimbo, uburyo igishyimbo cyangirika, so ukagenda ukabora indani kuko hari ibintu ubona wifuza utavugaho bikakwica mu mutima wawe kuko utabiganiriyeho. So kuba utaganira mu bintu muri makeya by'urukundo, you know, uzi neza yuko wifuza yuko bibaho cyangwa se bikorwa, ukabibona ukabiceceka, iki ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma muri makeya urukundo ruzamba cyangwa se ruzima ako kanya. Yes, so icyo rero nacyo ni ikindi kintu gituma umukobwa muri makeya agira gute urukundo rwe rugabanyuka cyangwa se abona yuko ntago umuhagije kuko ntago wamenye neza ibintu akeneye kuko ntago mwabiganiriyeho, bitewe ahari n'umuco cyangwa se kuba wakwifungura ngo umwiceze aho ngaho mubaze uti ni ikihe kintu ushobora gukora cyagushimisha, ni ikihe kintu nakora cyakubangamira mu rukundo. Reka tubiganireho kano kanya kugira ngo menye ukuri uko ariko kose, kugira ngo muri makeya muvane kuri zero mubijyane kuri ijana, kugira ngo unezerwe, you know, ube wa mukobwa w'icyitegererezo, ube wa mukobwa, you know, buri muntu wese abona akavuga ati vrema uriya muntu aranezerewe mu rukundo. Kubera iki? Habayeho ikintu cyo kwifungura, mwaganiriye mwamenye bya bindi tugenda tugatsemba mu mutima kubera umuco mutaganiraho. Yes, noneho kuri ubu ngubu byavuzweho wabimenye, then murabikora kugira ngo mushimishe umwe ku wundi. Icyo ni ikindi kintu rero nakubwira yuko gituma abakobwa benshi urukundo rwabo rugabanyuka cyangwa se, you know, ruzima cyangwa se bakaguca inyuma kubera yuko mutigeze muganira kuri icyo kintu kugira ngo ukimenye cyangwa se nawe akimenye. Bishobora no kuza no ku ruhande rwawe wowe musore, hari ibintu byinshi cyane ushobora kuba wifuza ariko ntubivugeho ukabibika mu mutima, ugatekereza yuko umuntu ashobora kuba yakwicara aho ngaho akabirota cyangwa se akabimenya. Ibyo bintu ntabwo bibaho. Niyo mpamvu bavuga bati kuganira ni rwo rufunguzo rwa buri kintu cyose. Mutaganiriye rero icyo kintu ntabwo gishobora kuba cyamenyekana. Yes, icyo ni ikindi kintu aho ngaho ukwiye kumenya. Ikintu cya nyuma ahangaha nakubwira yuko gituma umukobwa muri makeya akuvaho cyangwa se, you know, urukundo rwanyu ubona yuko tangiye kujya ku musozo ruri kurangira, nuko habayeho ikintu cyo kugabanyuka cyo kukwizera cyangwa se muri wowe ntabwo uvugisha ukuri. So umukobwa nubona yuko muri make akuduta mu bintu bitoya cyane, ibinini nabyo biri kuza, kuko niba yatangiriye kuri twa tuntu dutoya ubona yuko ahorana a complaining avuga iki n'iki n'iki n'iki, icyizere muri makeya gihita kigabanyuka. Urukundo ruhwanye no kwizera. So niba umuntu agufitiye urukundo nuko ijana ku ijana agomba kuba agufitiye kukwizera. So mu gihe rero kukwizera byagiye ni ukuvuga ko n'urukundo narwo ntago rukiriho. So ni ukumenya uti niki muri makeya gishobora kuba kindanga gishobora gutuma uyu mukobwa yitwararika muri ubu buryo. Naba ndi kuvugisha ukuri mu byo nkora byose cyangwa se kunyizera muri makeya bitewe n'iki kintu kimeze gutya na gutya, kubeshya cyangwa se ibindi bintu, ni ikihe kintu ushobora gukora kugira ngo umugarure? So aho ngaho ni wowe ukwiye kumenya impamvu ki ishobora gutuma uyu mukobwa muri makeya yitwararika uburyo arimo aritwararika.
Wakwibaza rero uti niki nshobora gukora muri makeya kugira ngo uyu mukobwa nongere mwigarurire sebyo kuko natangiye mbivuga kuganira nirwo rufunguzo rwa mbere rutuma urukundo muri makeya arukura umunsi kuwundi so egera uyu mukobwa umuganirize kuko mu kuganira ni kurabona igisubizo cya buri kintu cyose sebyo nafunguka akakubwira uburyo yiyumva muri makeya uramenye uti niki ikintu nkwiye kugosora niki ikintu kwiye kuzana mu rukundo rwacu niki ikintu kwiye kugendera kure kugira ngo ndebe niba na bungabunga uyu mubano wacu cyangwa se umukobwa muri makeya yankunda akangumaho ijana ku ijana icyo ni ikintu cya mbere ukwiye gukora no kumuganiriza ukamenya ikintu icyo ari cyo cyose kiri mu mutima we mubaze niba hari ikintu ubona yuko muri makeya wahindura kugira ngo ubone yuko yakugarukira iki ni ikintu cyiza cyane kuko ni opportunity umuhaye mu gihe umubaje mugiye umubajije uti nikiye kintu ubona yuko nahindura nikiye kintu ubona yuko kitagenda muri makeya nakora kugira ngo ibintu bigende gutya na gutya na gutya umukobwa azifungura kubyiza ukuri muri makeya akubwira ati ndabona ibi nibi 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 nibyo nshaka kugira ngo bihinduke cyangwa se niba nange ubona yuko hari ibyo nahindura ubimbyire kuko wamuhaye iyo chance yo kuba yakubwira kuri wowe nawe azaguha chance yo ko nawe umuzaho nawe umubaze sibyo ibintu byose ni ukugenda muhinduranya kugira ngo mubungabunge uwo mubano wanyu ikintu cya nyuma ahangaha ni uko muri makeya mukwiye gushyira Imana imbere mu mubano wanyu mukamenya muti reka tuvuge tuti Imana ni nkaho ari Imana ni nkaho ari ubwato sibyo nta muntu n'umwe ushobora kugenda mu bwato ngo agwe mu mazi ibaze rero uwo mubano wanyu murimo muragenda mu mazi ariko muticaye mu bwato ubwo bwato ni nk'Imana muri makeya so nuko mugomba kwishyira hano hamwe mukagendera hamwe mukavuga muti urukundo rwacu rushingiye kuri iki kintu tutari muri iki kintu muri makeya ubuzima bwacu nahamwe bushaka kuba buhagarariye nk'urwo rugero mbahaye muri makeya kuba wagendera mu bwato urabona yuko ntabwo wagwa mu mazi facilement maybe iyo habayeho nk'impanuka ariko mu byo tuzi twese nuko iyo uri mu bwato urabizi yuko uburi safe ijana ku ijana ariko iyo utaburimo ntabwo wakwicara hejuru y'amazi uhita ugwamo so Imana ni ikintu dushyira imbere cyane mu mubano ni ikintu mukwiye kumenya yuko nta fondasiyo y'Imana mu rugo rwanyu cyangwa se mu mubano wanyu muri makeya nta na hamwe dushobora kuba turi kugana cyangwa se turi kubakira yes so nibyo ngibyo rero nabyo narimba afite uyu munsi nizera yuko niba hari umuntu wari ufite icyo kibazo yuko mu mubano wanyu ibintu bitari kugenda neza gerageza urebe ibyo bintu nganiriyeho urebe niba hari icyo wakemura kandi wibukubire ubigereke Imana kandi Imana ndabizi ngo iyo tuyihamagaye iraza ikajya mu muri foyer ya buri muntu wese ni nacyo mbifuriza mwese kugira ngo mugire amahoro mu rugo rwanyu cyangwa se mu mubano wanyu umunsi kuwundi yes so niba hari igitekerezo ufite cyangwa se ikibazo ufite ntugende utambajije aho hasi muri comment kugira ngo muri make yamenye uburyo kwaganira cyangwa se kwahinduranya ibitekerezo niba hari icyo wifuza kuganiraho muri comment aho hasi mu rubuga rwanyu naho mugomba kuganirira kugira ngo you know chano yacu igumye ikura umunsi kuwundi twubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke bye bye.